Haleluya, haleluya. Nongeye gushima Imana, tugiye gusangira ijambo ry'Imana riri mu Befeso igice cya kane, ni uguhera ku murongo wa 17 tukageza ku wa 32, ariko turagenda tureba imirongo imwe imwe, ariko ku buryo tugenda tugasobanukirwa neza abana b'Imana ndetse n'abapfumu bo mu idini. Turabona hano kuva ku murongo wa 17 kugeza ku wa 19, turabona abapfumu b'idini uko bize. Hari abize, hari inyigisho ebyiri. Abapfumu b'idini bigishwa n'abigisha cyangwa abavugabutumwa b'ibinyoma, abigisha b'ibinyoma, abahanuzi b'ibinyoma, hari ibyo babigisha. Reka dusome twumve uko aho bitandukanira. Kuwa 17 bavuga ngo, nicyo gituma mvuga ibi nkabihamya mu mwami yuko mutakigenda nk'uko abapagani bagenda bakurikira ibitagira umumaro byo mu mitima yabo. Hari uko abapagani bagenda, ariko bari mu itorero, tubyumve neza. Ubwenge bwabo buri mu mwijima, kandi ubujiji buri muri bo no kunangirwa kw'imitima yabo byabatandukanije n'ubugingo buva ku Mana. Ubugingo buva ku Mana ntabwo bubariho, ndetse bari mu bujiji, bari mu mwijima, bagendera ku murongo wa 19 ngo kandi babaye ibiti by'ubusambanyi bwinshi, gukora iby'isoni nke, byose bifatanije no kwifuza. Abo ngabo rero nabize, nabo bakaba bari mu idini, bakaba bari mu rusengero. Ariko nanone ku murongo wa 20 niho Pawulo atandukanya abo babanza n'aba kabiri ngo, ariko mwebweho ntimwize Kristo mutyo. Hari aba mbere uko bize Kristo n'ibyo bakora by'ingeso mbi, ariko noneho aravuze ngo, ariko mwebweho ntimwize Kristo mutyo. Ubwo rero nawe uriho unyumva, uraza kumenya Kristo wize uwo ari we. Ni uwuhe? Ni uwo wa mbere uwo tumaze kubona, cyangwa n'uyu wa kabiri tugiye kureba? Uwa kabiri havuga ngo, ariko mwebweho ntimwize Kristo mutyo. Niba mwaramwumvise mukamwikigishirizwa muri we ibihura n'ukuri ko muri Kristo, mukigishirizwa muri we muri Kristo. Kristo ni uwasizwe, ni umwami. Ibihura n'ukuri ko muri Kristo, muri Kristo, muri Yesu dusangamo ko ari uwaje gukiza abantu ibyaha, uwaje kubahuza n'Imana. Ni umukiza, hamwe ni umukiza, ahandi ni umwami. Ibiri mu mwami Yesu birahura n'ibiri mu mukiza Yesu. Tubona hariya kuri uwo murongo wa 21, bibabwiriza iby'ingeso zanyu za kera. Mukwiriye kwiyambura umuntu wa kera uheneberezwa no kwifuza gushukana, mugahinduka bashya mu mwuka w'ubwenge bwanyu. Haleluya. Mukambara umuntu mushya waremewe ibyo gukiranuka no kwera bizanwa n'ukuri nk'uko Imana yabishatse. Nuko rero mwiyambure ibinyoma, umuntu wese avugane ukuri na mugenzi we, kuko turi ingingo za bagenzi bacu. Aha ngaha murumva inyigisho z'intumwa, inyigisho zituma abantu bashobora kubana neza. Ariko abandi urasanga abigishijwe ibya mbere batandukanye n'aba ngaba. Ku murongo wa 31 ngo, gusharira kose, uburakari n'umujinya n'intonganya no gutukana hamwe n'igomwa ryose bibavemo. Ibyo ngibyo urumva, niba bagereranya abantu babiri, bamwe bigishijwe n'abigisha b'ibinyoma, abandi bakigishwa n'intumwa z'abanye na Yesu, urumva rero barababwira batari kumwebweho ubwo mwize Yesu umeze gutyo, na Kristo ariwe mwize umeze gutyo. Mwiyambure ibi bintu uko ari bingahe, bitandatu, mubyivanemo. Noneho kuwa 32 arababwira ati, mugirirane neza, mugirirane imbabazi, mubabarirane ibyaha nk'uko Imana yababariye muri Kristo. Amen.
Hano rero turabona uko Paulo yigisha abanda bashaka abagomba kuba abana b'Imana. Abana b'Imana kabereka ko nibarenga urwo ruzitiro bakajya mu bidakorwa, mu bikorwa na ba bandi ba mbere bigishijwe nabi, bakaguma ibyo gusharira kose, uburakari, umujinya, intonganya no gutukana hamwe n'ibinyigo mwa ryose. Abo ngabo ni ba bandi ba mbere bo kuko bahindutse ngo nk'ibiti, bahindutse ngo nk'ibiti ngo bihe ubusambanyi bwinshi, gukora iby'isoni nke byose bafatanije no kwifuza. Rero abi abakristo bari mu idini, icyo barimo, icyo bagomba gukora, icyo tugomba gukora ni ukumurikira bariya baracyari mu mwijima. Tugomba rero kubamurikira tukabageza mu mucyo wa Kristo, bakihana kugira ngo bashobore kubona umwuka w'Imana uwo twabonyeho ikimenyetso. Haleluya. Twabonye ikimenyetso niyo cyo dusoma ku murongo wa 30 ngo kandi nimuteze agahinda umwuka wera w'Imana wabashyiriyeho kuba ikimenyetso kugeza ku munsi wo gucungurwa. Haleluya. Twe guteza rero umwuka wera utuyobora, twe kuteza agahinda. Kubera iki? Kubera ko ngo ihene nziza ntawe zirikahimbi. Ni ukuvuga nubwo turi kumwe nabo mu mwijima, ntabwo ari bo kuduhindura, ahubwo Imana idutuma iratubwira ngo mugende muhindure bariya. Nicyo Imana idutuma kugira ngo bahinduke basange Umwami Yesu. Tubisenze twizera rero yuko Imana igiye kudushoboza kugira ngo dushobore gukora umurimo yaduhaye mu izina rya Yesu. Amen, amen, amen.